Uzi ukuntu Anita asigaye ari umuhanga? Ehe, ntiwumva? Asigaye ari umuhanga cyane. Gutekereza kuri papa no gutekereza kuki? Ubwo ari amafaranga, reka nkubwire ku kijyanye n'amafaranga. Amafaranga rero si yo gushaka, yayanzigiye. Ubwo waba imvura imbwa mu rwawe, kandi noneho ndabwa yabi. Ko nari nibagiwe, Alex, mwamushubije ku nzoga? Gusa ubwo uri kumva hari ikintu. Ariko mama, kuki iyo utekereza cyane wanze ibyo utekereza? Anita. Tugatahana wine. Rero mama, ibyo by'abagore tubikureho. Inagenda tekinoloji n'uri Ko mwabaye ibitubi? Siko wasinze, mwawe ikintu igikoma cyakugize utya cyane izanzu. Mwambwa mwe, ndimbwa. Number one mwa hii dunia iduheza n'abashaka kuva mu butiya wendereza abacu wese abashaka tia. Tunasimama imara, tunasimama imara. Ariko se papa Anita, Ndakumva. Abo b'inshuti zawe warabatumiye? Bariya ni inshuti zanjye, bariya inshuti zanjye, nayamirwa batumira se? Ahubwo nzababwira biri baze, n'ubundi bameze nkawe. Ko na musaza wanjye azaba ahari? Kagira ngo. Ntabwo nari narabivuze. Twari duherukana kera. Nawe azaba ahari. Nizere ko tuzanywa rero. Kandi azazinduka. Ni ukurya umunyu, ni ukuri no gutara icyaha, kandi watandazemo wayo ntabwo nanyweye mweya. Tugombe tubatumire baze. Uriya muhungu ashobora kuba afite amafaranga menshi. Aramutse papa. Uraho ushaka. Ko ndaheruka kubona se papa wawe? Komera cyane, komera cyane, ndabyibuye ni ukuri. Ntabwo abonye. Hey, nari mari. Umuntu ntabwo yakubwiye. Nari mari pe. Ariko papa, hari ikintu nshaka kukubwira. Ngaho mbwira. Mama, ko na mama yarambyaye azampemba, ntampembaga. Ndangije yarambyaye ngo nampembe ikintu nshaka. Ndangije ndamubwira ngo nshaka gutumira ngo basaza banjye na barumuna banjye, maze aranga. Ese ibyo bintu yabitinyuka kweli? Ushatse gutumira musaza wawe arabyanga? Ko bibaho. Nuko ntabazi. Ntabwo ubazi mbese. Sha rero mwana wanjye, wari wagize igitekerezo cyiza pe. Ariko niba mama watabikunze, reka tube tubyihoreye, nta kibazo. Azashaka ibindi akumenye. Oya, bambwira rwose abana bazaze mu kirori. Ariko mama, reka gukomeza ibintu tubatumira. None se wabimbwira? Reka turi imbere y'umwana. Reka tuba tugomba kuganira neza, tuba tutagomba kumva. Rata humura, nzaguhemba. Nzaguhemba kandi nzagushimisha pe. Ni ukuri. Kandi uzaba ukoze. Kandi uzakomeze ube umuhanga rero. Ni ukuri. Kandi mu telefone ari ndimo harayijya mubone uko muganira. Nengenda ndanyota naribyaye. Antidote, yeah, arajeshka fema. Yes. True troops, yeah. Ushobora kuyakenera nayo udafite uburyo, cyangwa ukayakenera n'amafaranga ugiye kuyagura. Ase ubu utagiye ku ishuri? Twari turaje, bimeze gutyo. Ubwo ntawe uri kureba ukuntu nijoro watashye? Ntawe uri kureba ukuntu nijoro watashye? Natashe meze gute? Watashye wasinze. No kudukubita, ubwo ibyo Ye? byaba ari byo. Ntabwo nakoza imitwe y'intoki ku bana bawe. Ubwo se ibintu wakoze nawe ubizi? Mba ndi kuzongerera, nakoze iki? Wadututse. Nabatutse? Umwana. Ese ibyo nibyo byatumye murakara ntimujya no ku ishuri? Wanaje wasinze, ariko ntawe twatira gusiga mu nzu umeze gutyo. Kandi wasanga ntari ba bagabo bakujanye ejo bundi. Oya. Nta Ba Papa Alex. No gutambuka nta nubwo wari uri kubishobora. Nuko nari meze. Wari urafu no kumena ikirahure. Ye Nyiringabo, nuko nari nahindanye nazambaguritse. Ah, wowe byarangiye. Ariko zimwe ubundi mbabazi. Muraho yemwe kwa mama Oliva. Muduhe ku biryo. Muraho. Yego. Amakuru ni meza. Ntabwo muheruka muko urabyibushye. Yego ntabwo mperuka. Umugabo wawe meza kugamura da. Ntuturaye. Iwacu se ko imvura yaguye namwe yaraguye. Izuba riratwishe. Izuba rirabishe. Ibishyimbo twarateye. Umva tugiye kurangiza itera. Nasi mwari mukomeye mwewe? Turakomeye cyane. Umva nkubwire. Ariko reka maze kubwira ibinzanye nakubwira ibinzanye. Wa mukobwa wawe uri kumwibona? Uramuheruka se? Muheruka ari akana gatoya. Ubu rero ahagaze twaresha. Oya. Yarakuze ni igikwerere. Oya. Ingo pe. Nasi kudaheruka kumunzanira? Nzamukuzanira. Ariko uzamanza umurebe afite umubatizo. None narindi kugira ngo uzazinduke. Kare kare. Niweho mugore niringiye, dore abagore b'ubu barahindutse. Uzazinduke niweho uzamfasha mu gikoni. Azabatizwa ariko wa kangahe? Muri weekend. Ngo babatizaga mu mizizi. Itorero ryacu ntabwo ribatizaga mu mizizi. Cyane ukuri Imana ishimwe Ahubwo na ndabyishimiye papa nzaza. Oliva ubimusabye kuko iyo ugiye utabibwiye umugabo agira ngo wamusuzume. Abagabo bakunda mu guhenda rero. Ndamubwira nimugoroba atashe. Yewe ndi kubona ikirere gikubye. Reka ndasezere ngende. Mbese kugiye vuba? Hari n'ahandi ndagera. Muraho. Ndenze Sawa murakoze. Yego. Sawa. Akira umukono. Usubiyeyo? Nsubiyeyo. Yego. Sawa. Sawa murakoze. Sawa murabeho. Ubasuhuze. Yego. Sawa. Tunasimama imara, tunasimama imara, tugasimbuka nk'impala. Muzi umuntu nari nzaje naho urameze kuriya nyine nanjye ninyabije akanya gato bakuriya nyine. Ku buryo waza warakaye kuriya umuntu akakuvugishwa mutuka akakuvugishwa mutuka Ukamucira no mu maso. Ariko namwe mwabonaga ubwenge butari kugira. Harimo kugeza. Ntuzi si wowe wari uri ntari wowe wari uri Turyame saa yine dusanzwe twakabije saa mbiri ndetse aho twajyana. Rero nagize muri kureba filime. Oya. Udutesheje umutwe. Umugore abana banjye rwose ukamubwire. Ni bino wakoze nawe hari ibyo wisubireho. Ukamubwire ura amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwa ariko sinzi niba ari bwo buryo bwanjye ariko nyine amfete il faut faire attention. Ntabwo bizongera nyine urebye kariya kanya gato ninatarutse gato niko kangize biriya byose urabona ariko bikomeje gutya nta terambere ryacu twakongera kugira. No mu baturanyi izina twari dufite mu baturanyi ryo kwitwara neza byaba biri kugenda ako guhera uyu munsi ndabemereye do ntizongere no kugeraho si ibyo kurenga n'aha ngaha do aka kajyaho oya ni ntabwo nzabyongera ni ukuri. Ako se rimwe ryabaye wenda muzamvumira aha Narasubirayo. Oya. Didier bawe ko nabo byari byamubayeho. Nari biragaragara ari uko namubajije. Didier noneho nawe niko yari yagiye. Urwo byaga tujya mu ndu kubesha. Sinagucira urubanza nanjye niko byagenze. Akosha nandi kuzungerera. Reba rimwe. Wakoze cyane kudusura rero. Ndagira ngo mfashe dutegure ibintu tuzakoresha byose. Ariko hari ibyo nari nanjye mama Oliva. Ndibuka ndi kubona mu rugo rwanjye mbere y'uko tuganira nawe uzi wowe. Yego. Umugabo wanjye yarahindutse. Papa Nita yarahindutse arahindutse. Uzi ukuntu asigaye anaduhahira. Asigaye anaduhahira ibintu byose tukajya tugahaga muri depo mbese ntiwareba. Ubu wadufashe neza. Wowe iwawe bimeze ute? Iwanjye ni neza. Umugabo wanjye amfata neza aho yaviriye mu bagore. Umva se, ntiwareba uyu ugeze iwanjye usanga ari ibyishimo gusa. Olive yarahindutse. Olive yarahindutse, ni ukuri ko Imana yarahindutse. Imana ishimwe cyane. Rero gutegura kubera bose bahindutse, ugiye kumfasha ibintu tuzakoresha mu bukwe, umbwire ibintu ushaka byose, amafaranga azagamba asigaye araduhahira, hari ibyo gukoresha ubukwe bw'umwana wacu, umuntu asigaye angana ahagaze kabuca wabona turesha. Oya. Si umuheruka ari akana? Muheruka ari akana. Muheruka angana gute? Muheruka afite nk'imyaka 3, 4. Aresha nka gutya. Ubu rero turaresha. Attaque technique. Ndagonzesha zana wishwe, zana wishwe, uretse mwana ndagize ka Zana byakuragera. Ndavuga mwana. Kabona nguhereye. Kuki bikuje ikigonze? None umva se mani tuve mu bya ngino mani gake. Umva nyine tuve mu bya game. Mani nabonye viye sajyamye telefone ndayitugiye bya game katubivemo. Hari agakobwa ko nabonye ari kumwe nako, ducokoze tukareba umuntu, dushake na nomero zako, tugatuke tukabuza. Kabonye umuntu kari mu biki kazana ngakwereke. Niko kandi bajya bakunda kuzana. Sikaro ntabwo kazi. Ingo nanika nanaka nanjye nigeze kukabona. None se daka naho bazanye hano mu nzu ntabwo kwibuka. Ndaka ngaka rero umva rero tushaka mu nomero ze tumuhamagare tumutuke. Ibintu byo kwirirwa araza bo tumutuka akatureka kuri papa. None se papa namuzana akazadufata nabi. Papa namuzana azadufata nabi. Reba niba harimo amayinite. Nizo se? Alo? Umva se? Reka tukubwire rero. Nje banyitaga Didi. Ndi hamwe na Ivan. Turi abana ba Alex. Kandi nigeze kukubona hano ejo bundi, sinzi icyo wari uza gushaka. Ngo ntuzagaruke hano urumva na nomero ya Alex uyitsibye. Oya. Uyitsibye. Uri kudukangisha. Uyitsibye. Ushaka umubwira. Umva se? Alex yari afite umugore nubwo ari nawe afite, shakisha ahandi rero. Shaka. Afite n'abana. Ubu muveho. Tuzongera no gutinyuka kugaruka mwa runo rugo. Unari ni bici uri kuza gukora iki mwa runo rugo? Umugabo w'abana gushaka iki? Nyumvire. Ugiye kumfasha dutegure ibintu tuzakoresha byose. Wavuga ibiro 10 by'inyama, wavuga ibiro 50. Cyokora hano nari nanditse 10. Ibiro 10 by'inyama singo. Reka mbikubwire nawe ibiri kuguramo umbwire mvongeremo. Ibiro 10 by'inyama, agafuka k'umuceri, igitoki, amakaroni, igitunguru. Siko nta bindi bwo kubinyibutsa. Ndakwibutsa amanzu usome numve. Bo hajya mu nyama bashyiragamo n'ibirungo byose na magi. Twari tugeze ku bunyobwa. Hajya urambwira ubunyobwa tuzabukoreshe tubwihorere tugukuremo. Ubwo ibirungo by'inyama birarangiye. Asante wayishyizemo? Asante ntabwo ari ikirungo cy'abasirimu, bagikoreshaga mu cyaro. Ahubwo hari akandi n'amagi. Ibyo byo birambitse ngibi. Onja, magi, nta bindi. Na salisa n'inyanya. Ibyo byo ngibi birahari. Byose birahari? Ahubwo mwungutse igitekerezo. Uriya matente ugereranyije y'ino mbuga yacu twayubaka. Y'imbuga? Na hariya abantu bahakwiye. None si hariya twashyiraho intebe zimeze gute? N'udutebe twiza tw'umweru. Cyangwa tuzakoresha imbaho mwa. Oya. Imvunwa? Oya. Bino bicaragaho bagateka. Tubaho twiza tw'umweru. Tumeze nka gute? Two kwegamira. Biriya mbonaga bicaragaho bimeze nk'ibiparasitike. Yego. Birugiraga nkaguca bikegerayo. Wabimenye. Gusa ibyo bizabatimba. Oya. Ubwo uzaza kare rero. Ariko dani umugabo wanjye asigaye yarahindutse cyane. Nawe yanabimfasha. Yego. Gusa ukuntu asigaye aramfasha ibintu byose. Nanjye. Ubu amasaha yo gutaha arageze, yenda kuza uramubona. Mwiriwe, mwiriwe. Yego. Mukomere cyane. Tugatahana winning cause of our people, we take it a weapon tugatsinda enemy, our ability, activity, high security, cause of our unity, we got energy and technology. Nuri mu ndaka afite network, supernatural power, umutekano w'abacu tu.